Umugongo, mana. Ako si wabaye iki? Nese usigaye urwaye umugongo, baby? Ndafite ikintu cyo kwegama ntabwo. Ngayihangane, wigire bigira ruguru gato, sibyo? Okay, ntakenera gutya. Niyo bagufunga, wowe urafata umuntu ukavunagura, ukangiza, ngo ni uko ngo ari kumwe nanjye. Kuba ari kumwe nanjye ni ikibazo? Hari impeta wanyambitse se ngo ni umugore wawe bari kumwe? Iyi nawe wihagarara aho, man, wowe nkakubita umuntu kubera wowe, umuntu w'inyombya. Se ubwo twaba tuvugana iki maka yawe? Chéri, chéri. Chéri, be ni byiza, umeze ute se? Wiki? Okay, I'm sorry. Siko ufite umuriro? None se wagiye kwa muganga? Nise kuki utagiye kwa muganga kandi ubona urwaye? Kandi nta n'undi muntu ndabona, nta n'undi muntu uhari basi wakwitaho. Yesu, nise kuki utagiye kwa muganga, baby, kandi ubona umeze nabi? Okay, bwa basi ihangane weguke, njye se ubundi nagushobora. Ibi ni uko ujya kwa muganga, sibyo? Ntabwo urwaye? Oya, nese uri kuvuga ngo ntabwo urwaye kandi mbibona? Bifata mu mugongo, mana. Ako si wabaye iki? Nese usigaye urwaye umugongo, baby? Ndafite ikintu cyo kwegama ntabwo. Ngayihangane, wigire bigira ruguru gato, sibyo? Okay, ntakenera gutya. Nese urwaye umugongo? Wapi, ntabwo umugizi wa nabi ejo bundi wankubise. Kuki ntumbwiye ko abantu bagutangiye bakagukubita? Ajyanye umuntu umwe nyine. Mwararwanye se? Twarahuye, ambaza ibibazo ntazi, ambaza ibiki n'ibiki. Umuntu murahura, arifata, aragukubita, nta kintu mupfuye? Yambajije ese uriya mukobwa mwari kumwe, wa muhungu twahuye cya gihe. Avuga njye? Yego, wa muhungu twahuye igihe twari tuvuye gusohoka. Ambwira. Bivuze ngo? Ngo ntabwo nshaka kongera kukubona nawe ankubita. Niwe wakugize gutya? Azi no mu kuhava ni wa mama wankubita ukuguru. Niwe wakugize gutya? Mana, mana, ubundi Bosco arifuza iki koko? Sinzi pe. Ese undi uriya muhungu ko cyagiye nabikubajijeho, ntumbwire n'uwaye? Okay. Nyine uriya muhungu sinzi ukuntu nabivuga, gusa nyine wenda ukuntu nabivuga, yarankunze, ngiye sinamukunda, wenda yaba ariyo ntandaro y'ibi byose. Ubwo ni Gusa ukuvuga nyine ndi kuzira ko wenda simbizi. Baby, I'm sorry, kuko ibi byose ni ukubera njye, sibyo? Undi Bosco arifuza iki koko? Nese ubu nawe ntiwampamagaye ngo umbwire byibuza? Uraryamye none ujya kwa muganga, nese urabona bizagenda bite? Wese nakubwira gutya. Ngiye nje hano nazi ko umeze gutya. Na phone nyine kuyitaba ntabwo ngisinziriye. Yesu. Nanjye nje kureba icyo nshaka kubwira. Ushaka kumbwira iki? Nyine nuko nsanze uri muri situation y'uburwayi, nyine ikintu nshaka kubwira, wumve ko ndi hafi yawe, nyine ntiwihebe, kandi nyine uzakira, kandi mwihangane pe, ibi byose ni ukubera njye, sibyo? Shashiri, nta kibazo, nzi ko nawe utamutumye. Ibi nyine. Oya, gusa ndebe ukuntu umeze. Ntabwo nari nzi ko umeze gutya. Gusa nyine nzajya nza kukureba kenshi. Ubwo nyine kagenda. Usanga nyine kandi neza. Baby, nyine kagenda, sibyo? Kandi mbere ugarukire, sibyo? Kandi gira uve hanze, hatangiye kuza umuyaga, sibyo? Oh, umusa bimeze bite ba? Oya, nuko twaba. Bari uvuye kuri telefone. Umva se, reka nse naribi, ndakuvugisha mu kanya ba. Oya, naribi. Okay, bimeze bite se baby ba? Bosco, ngo bimeze bite? Ndarwambaye Reka cyane. nkubaze, oya mbabarira. Iyo wifashe kwangiza abantu b'abandi hejuru yanjye, asingiye mpfana iki nawe? Kuki utandeka? Niba narakubwiye ko nagukeneye mu buzima bwanjye, kuki utandeka ngo utembere? Kuki ukomeza kunkurikirana? Kuki uriya munyarwanda w'abandi, niyo bagufunga koko, niyo bagufunga, wowe urafata umuntu ukavunagura, ukangiza, ngo ni uko ngo ari kumwe nanjye? Kuba ari kumwe nanjye ni ikibazo? Hari impeta wanyambitse se ngo ni umugore wawe bari bari kumwe? Ariko kuki? Ubu urarebye ubona uraritegereza, urareba ubona uriya muntu ugenda amuvugururaguye kubera wowe, ntabwo ari wowe, ni ukuri kw'Imana. Okay, wamuvunaguriye iki? Ah, uri ugenda widunda widunda wigurutsa, uriya muntu ngo yakubise kubera wowe, ntabwo ari wowe, uzi kuri n'umusazi wowe. Bosco, Mhm. ndabizi neza, kandi njye narabikubwiye, sinari nyine gusubirana nawe. Okay. Kame mwanga, uri umugome. Kuki ugira umutima mubi? Kuki uri inyamaswa? Ubu nibwo Wowe ubibonye. nabibona se. Ahubwo se Ibikorwa byawe birakugaragaza. Ibikorwa Umuntu byanjye? w'abandi. Okay, wenda dusuppose ko atari jyewe watumye ukora biriya, ataba nigeze cyari ikindi kintu, ufite kwifatira umwanzuro ukajya. Ahubwo se Ntabwo nari nzi ko jya wambaza Imana yatumye ntabasangana, kuko nayo mbasangana ariko kureba ibintu bikubaho nta n'isoni, ariko Nari kureba ibintu tubaho. Umva nkubwire, buriya twapfuye deal z'abajama, we ntabwo uri Deal uri z'abajama. kumva? Byose ndabizi. Ibyo uzi ntabwo ari byo. Byose ndabizi. Ibyo uzi si byo, uri kumva? Cyane ko noneho nanakubwiza ukuri, wowe uri kumva, ubu n'aka kanya muri iyi karitsiye, muri aka karere, ntabwo ukiri type yanjye, unasikia? Uraseka nta n'isoni. Really? Ni ukuri kw'Imana, utagira ngo uriya mujama Niba hari twanapfuye ikintu wowe. utazi Oya, wowe. uretse maze mubwire dada, uri kumva? Ndakumva. Tunagira ngo yewe twapfuye, uriya mujama twapfuye wowe, uri kumva? Cyo ni ukuri kw'Imana, ntabwo uri umuntu wadanje nakubitira umuntu nkamugira kuriya. Ntabwo ndi type Buriya twapfuye deal z'abajama, Buriya hari uri ikintu kumva? utazi. Maskini, Wavuye wowe. type yanjye kera. Iya. Kera cyane. Tubyihorere. Okay. Sindi type yawe, type yawe ni Alice, sibyo? Eh. Icyo nakubwira cyo, Ubu umaramutse umusazi uje kwa ngo wowe man, wowe nkukubitira umuntu ntuzongere wowe. kunkurikirana, sibyo? Sanga Alice. Alice, Type yawe. mama musanga ariko. Type Musanga. yawe. Cyane ko ubu ngubu urwego ari nta nubwo ari ruriho man. Uri kumva? Urwego ari nta nubwo ari ruriho, mbanze nanakubwiza ukuri. Ah, mama skin, wowe. Nakubise umuntu kubera wowe. Eh! Ah! Ni ukwihagararaho. Iyi nawe wihagararaho man. Wowe. Wowe nkakubita umuntu kubera wowe. Umuntu w'inyombya se ubwo twaba tuvugana iki maka yawe? Cyanze nkunda ukuntu uhora ukeye nyine. Okay, thanks. Nyine chéri, kimwe cyatumye mpamagara ngo duhurire hano. Wari unkumbuye? Nari nkukumbuye, ariko nyine hari indi mpamvu nyamukuru. Ahubwo shira utarambwira, nanjye mbonereho gushimire kuba waranyitayeho ukaza kunsura mu gihe nari ndwaye. Okay, chéri, byari ngombwa, byari bikwiye, ntabwo ari ngombwa gucinya ko byari bikwiye. Okay, nyine bébé, ikintu nashaka kubwira, wenda ni byiza kuri twese nyine. Ugize ubwoba. Chéri, nyine igihe duherukana. Waje kunsura? Ndwaye? Icyo nshaka kuvuga, ndatwite. Uvuze? Ndagutwite. Inda yanjye? Yes. Baby, uvuze? Chérie, ndatwite. Baby. Basi reka nkubwire, ntabwo mbeshya. Baby, are you sure uratwite? Urashaka? Baby, ndagukunda cyane. Baby, nawe ndagukunda cyane. Basi nzapfana nawe. Kandi nyombe ko nishimiye. Chérie. Ndishimye cyane nkubwize ku buryo utabyumva. Gusa baby, ntuzajye kure yanjye basi. Yeah, nawe nzajya kure yawe. Nishima nawe kandi ikindi ndagukunda. Baby, nawe ndagukunda. Love you. Ndagukunda, chérie. Nanjye. Si ubu basi Imana yaba iri kubona ibyishimo iri kuma muri ubu buzima bwanjye. Baby, nyine nanjye mushimiye, ndishimye cyane cyane. Ntabwo Kuko ushobora ntabwo kumva nari basi. nzi ko nimbikubwira urabyakira gutya, ariko Ni ubwa mbere. wumviye ko nishimye cyane. Ni ubwa mbere mu buzima numvise ijambo ryiza muri njye rikaba rinejeje umubiri wanjye wose gusa. Ni byiza nyine ko wishimye. Shira, ikintu nakubwira wenda si ubwa mbere nyikubwiye, gusa ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Nzahorana nawe. Nice. Kandi sinzakubura. Ntabwo uzambura, mari ku bwawe.